dushyize hejuru izina ryawe, urera, urakiranuka, uri Imana y'ibihe, uri Imana y'imbaraga. Turasenze ngo ubwo tugiye kwinjira muri aya mavuta, isengesho ryo muri twibature buri wese bari nawe mwami, mu izina rya Yesu muha amavuta mu butsinzi, mu izina rikomeye rya Yesu, amen. Imana ibahe umugisha. Murasabira umugisha abantu bose dufatanya gusharinga zino nyigisho, ndetse n'abahagarara muri murimo w'Imana mu buryo butandukanye. Imana ibahe umugisha, amen. Reka dusome ijambo dusanga mu gitabo cyo kuva ibice 7 umurongo wa 5. Niryo jambo tugiye gusengeramo, niryo jambo ry'ubuhanuzi. Buri gitondo dufite ijambo ry'ubuhanuzi tugiye kwinjiramo mu masengesho, kandi rikatubera impamba y'umunsi, rikaba ryo jambo rituyobora muri uwo munsi. Haleluya. Turasoma mu gitabo cyo kuva ibice 7 umurongo wa 5. Ijambo ravuga ngo Nduwiteka ubwo nzarambura ukuboko ku gihugu cya Egiputa ngakura Abisirayeli muri cyo, amen. Abanyegiputa bazamenya yuko ndi Uwiteka ubwo nzarambura ukuboko ku gihugu cya Egiputa ngakura Abisirayeli muri cyo, amen. Abanyegiputa bazamenya yuko bazamenya bazamenya yuko ndi Uwiteka. Imana ifite gahunda yo kugira abantu imenyesha ko, kuko hari abantu batazi ko. Kino gitondo cyo kuri wa gatandatu hari abantu bagiye kumenya yuko Uwiteka ari we Mana. Iri jambo hari aho ryagarutse ubwo Lazaro yasengaga, Yesu yasengaga Lazaro avuga ngo ibi mbivugiye kugira ngo bano bantu bamenye ko ari we wantu. Yohana 11:43 amaze guhamagara aravuga ngo ibi mbivugiye kugira ngo bano bantu bamenye ko ari wowe wantumye. Hari abantu batazi ko, bumva babwira Imana ariko ntibazi ko, ntibazi ejo ha, ntibazi icyo Imana yakuvuzeho, ntibazi ikikubitsemo, ntibazi amasezerano y'Imana ari ku buzima bwawe, ntibazi ikiganza cy'Uwiteka ko kiri mu buzima bwawe. Bagiye kumenya ko Uwiteka ari we Mana igira ikirema ikagikomeza. Bagiye kumenya ko Uwiteka ari we Mana imvana hasi igashyira hejuru. Bagiye kumenya ko, haleluya, Yesu yabivugiye imbere y'Abayuda ngo kugira ngo bamenye ko, kubera yuko abantu bari aho bamwe ntibari bazi ku Uwiteka yazura Lazaro w'i Betaniya. Hari ikintu Imana igiye gukora ku buzima bwawe muri uyu munsi kugira ngo abantu bamenye ko. Hari abatari bazi yuko wakwavansa, hari abari bazi yuko uzaguma mu bintu bimwe, hari abari bazi ko wazinzwe, hari abari bazi ko waboshywe. Bagiye kumenya ko Uwiteka ari we Mana, bagiye kumenya ko usenga Imana nzima. Haleluya. Imana ifite gahunda yo kumanura amavuta bita ngo bamenye ko, haleluya, ngo nzarambura ikiganza cyanjye kuri Egypt ngo bazamenya. Haleluya.
ngo mvane ubwoko bwa Israeli muri Egypt. Imana yo mu ijuru igiye kukuvana muri Egypt yawe, igiye kukuvana ahantu wari uri mu buryo bw'umwuka, ahantu yaba ari icyaha cyakuzingiye, yaba ari umurozi wagufungiye ahantu mu icupa, ngo kugira ngo bamenye ko ndi Uwiteka Imana. Reka dusenge. Mu izina rya Yesu turasenze, turi ku y'amavuta adasanzwe muri aya masaha y'iki gitondo. Muri twiba ture mwamire kure kuri amavuta adasanzwe, bamenye ko ari we Mana ikomeye, bamenye ko ari we Mana ihambaye. Data urakoze ko ukomeje kugira neza bene data bose, kubeza ubahishe mu maraso Yesu, bagira umunsi w'umugisha mu izina rya Yesu. Amen. Kavuye ngo shalom, turongera bye bye.